gutumira gitwaza bisaba ngaha ni menshi masasu kwibaze naha nawe ni ntago biba byoroshye menyone kumuzana hano nawe urabyumva nyine niba utagaya kuzana wa undi munyamurenge ura apotre sostene uraza kuzahenda cyane uriye none se namuzana mpereye hehe nabandi bari kuzana itakiya biransaba ngaha bose urabahita icyo niko bigenda none ndabagabanyije na cumi niba mushaka kumpakana unge na senga imana kandi kugutumbura mu mukondo kwenda n'umuntu w'imbunda wo ukomeza gutoteza uravuza ngo naranguje uzate uzakira gute wabere ngo inguru babangwe mu kwambere n'ubangwe mu kwa 12 zizabyarira rimwe he isa yabagize wabere ngo zibone imbata rwa constipasiyo basa mwiriwe sashimwe cyarahana tukuru bitumunaniro rero mino ntatekereza hanyuma se numwe turuba tuye badiye ko ni bamaye ibazwe na bangahe uyu munsi ibazwe na batatu harimo na wa mugore ukunda kwikoraho cyane nibo baza amaturo y'uyu munsi bakanze n'amafaranga uretse 20 60 108 110 111 111 c'est pas possible ngiye kuva nashinga urusengero nkagira ubwo rutanye gufata imbaraga nkatubira abakozi b'Imana nkabariya mwabonye nubwo mbere nabona abantu bata amafaranga 111 nibo muze tubona bangahe umurongo wose watonze umurongo baza bashyira mu gasake mbare none ndura mugore yatuma amafaranga munsi y'ibihumbi 10 reka reka ndura mugore ni umusirimu cyane atuma none uwo mugore tumwihorere cya kigabo cyaje cyame myenda amashati y'amadude cyane yaha ura wamashati imeze nk'ikijuju ura mugatu munsi mu 40 hahagurutse abantu benshi babasa ko njye ubwanjye nabwije ntarashyiraho abashyitsi nkabona abantu bose baruzi bari kwishima azamura amaboko bivuze ngo byarangira n'ibantu ayo maturo afite umuntu afite uwo yatwaye ariko ntabwo bayaheza n'izina ry'imana amatungo atabonetse rajya kubarogesha uri pasiteri none guca agasuzuguro ufite umupasiteri wacu wo mu Gisaka hariya pasiteri y'imana ntabwo umuzi ndamuzi uraburya nawe wararwa eee yaturutse i Bushi i Kigali byanze akomeza icyangwa i Kibungo bamuhinduriza byinshi nawe urabugira urumva rutangira kurugesha utazabutura none ngiyewe njye none nzakakwereka gutumira gitwaza bisaba ngaha ni menshi masasu kwibaze naha nawe ni ntago biba byoroshye menyone kumuzana hano nawe urabyumva nyine niba utagaya kuzana wa undi munyamurenge ura apotre sostene uraza kuzahenda cyane uriye none se namuzana mpereye hehe n'abandi bari kuzaba itakiya biransaba ngaha bose urabahita icyo niko bigenda none ndabagabanyije na cumi magara bara badaya ko ubibareze nge niyo bamaye kandi ari narahavuma barayabyara ndagaswe ntuge ngo ngende bihanga ariko nta mupatere bivuga ngo ndagaswe none se kwivuga bitwaye ni umuji yabanteye na ubusanzwe se ndi kubiriza njya mbivuga pasite njye amafaranga nabonye nawe iyi sara nikodesha ngaha ayo matora niyo nabonye rwose njyewe ntunzwe n'amafaranga ava mu baturage mu bakristo yego ejo ubu nagabanyije amafaranga nzajya mbasezeranya kuri make yari 170 sinabasezeranije karabasezeranyije ukoze icyane kumuhagarika natanze ikiro cy'amafaranga 20 simuhagarike ariko se wewe ntuwe ntucumura ncumura se gute umuntu ntabwo yabasezeranye umuca amafaranga umva ye none mujya muca iki mbatega amabuno nkwita inkoni mbatega impara nkwita n'inkonji ngirene pasite uransebya rero nk'umugore wawe ntabwo ari ibintu oke nzarongura mande noneho oya uzihane oya mbwira nimba ari ukurongura mbere kuri korodina noneho ajya aririmba muri kora kuko ari wabona ya mabuno yiwe hariya mu rusengero azi no kuririmba ariko azi no kuririmba wowe nabyara abana beza ngo bandiye ko nibaze hano Shimwe nyine Yesa shimwe Shimwe nyine Yesa shimwe Shimwe Yesa shimwe Shimwe Yesa shimwe
mubaze macyango je nshatse gukora ku diakoni nta nsegunda byansaba nkaguhagarika neza neza nkagira nkabwire ni kuzuma akakuzirika abakurambere bacu bagiye sanjiwe akumva pasi amakuru ya ni meza cyane rwose urahamanye n'umuka w'uwiteka amakuru yanje ni meza ijambo rye imeruka impande ivuze wajya mu ijuru naje aho ntacabuza kujayo urigemo naba ndi mbwa ndagasa wapfuye uhagaze koga nimba nkugira icyizere nkavuga nti umwana w'umukobwa tumugira umudiyakoni ku myaka ya 21 abandi baba badiyakoni bamazwe imyaka nka 30 abenshi baba bagomba kuba banubatse nta kimwe cyangwa ushinja nta n'ubusoro nta n'insoro ndabona zate kukwataka ariko ikintu cy'ubujura cyabatatse mwebwe ko muri batatu cyaje gute munsobanurire okay nimba mushaka kumpakanira unge nasenga imana kandi kugutumburamo umukonto ngo nawe umuntu w'imbunda wo ubwira sugira ngo ni mwiza bese bitari kuvazera ngiye mbere nawe wanayatwaye no ngo gusengera imana amatemeke ni kayahomba ngo kunyunyuza bombo bigahwanira mu ngubi wowe ese uwo mugore ni umwibone mbona rero wajyanye ndababaza mwese singaho bro amafaranga nako mwayabaze ntego mukuri pereza mumubwire ngo abantu bagiye gutura naba baraga cyatse na berekana video ndi abantu bose baza batura mbareba batuye amafaranga 111 mu buhe buryo bize muziye nzira urabinsobanurira nese ntago uyobewe ko ibintu byakomeye amafaranga none byakomeye igicucu mbese wowe nyarubwana bagishoro bwawe byarakomeye ku buryo uramugara ufite inda uramugara wambesha atindodeshanye yaje turi munsi ya 30 niwe tuye ifaranga rimwe ereka pastor nubwo utabizi baba bafite imidigi igiye imbere niwe batura igice cya veni icyarimwe weho ntabyo uzirega ibintu byarakaze naho ubundi ntabwo twe twagibye rwose ndeka ntabwo twagibye mwizina rya Yesu abakubashe ntabwo wayibye ntabwo twagibye ni wa mudamu ufite amabuno manini cyiza uwo mugore aha ni cyiza harya ni cyiza cyane mama prince aha voilà ura watanze ubuhamya bwo kuri mama prince none uyaje gutura amafaranga cyangwa igitere cya 20 atagitura se ntari umuntu ereka jumenya ko bitagwaga mu gaseke ngo bijegere mbyumva bashiraga minote ndabize mwayavunjishije hirye no kuri pastor mwizina rya kobwa ndabize uranyubaha ushatse no kunsuzugura wowe naza gusengera imana ikakwima umugabo mpaka ku myaka 82 urabyumva neza waza umaze gucureka abantu ubwo umugabo mbwiza ukura amafaranga ari wowe ari nsenge yumva ari Gisele wayibye ninde ariko si paste uri kwirinda wijuje utanga amafaranga ngo bagibye akago mwagakoreye uri kubona ko ari makeya ubundi se gaba ari makeya ko mwagakoreye cyangwa nta mbwiza ukunda amafaranga gabuze uri gutetanga amafaranga ngo ni make ni make ni make wije ko ni ndi kukureba wigeze ushamba n'igice cy'icumi ahubwo ni ukwicara imbere kuri alitari ukagagaza iyo midigi yanyu ngo abakirisitu baratura ariko ubundi nk'iki kibwana cy'ikigorogoro nakizanye ndebaye ntabwo upfuka nk'ikinyabwoya wenda wenda kunsakuriza njye tuganya amashuri uza amajoro naraye sha uza ubutaha nagiye gusengamo kugira ngo nzabone umwanya nk'uyu nguyu ukanuye maso gusa n'ibintu wajyaniye igijere kandi mu mpande y'uruziga aho zigashaka kukwirata imbere yanjye ndaje n'ubu byose mbice ndabahagarika mu mwese mwaka wawe ziba muri base ndabahagarika imirimo yose ndayisigaranira ninjiza abakristo mbibwira izo ushaka kujya kutubara leta mwihera uruhushya amaturo yibarira nindakira mu myaka 2 gusa nzaba ndi aho kugira ngo nshinje ubujura iwacu ntacyo twabuze uretse kuba navuga ngo reka nze nkore umurimo w'imana mu rusengero n'iyo mirimo yihemewe aho kugira ngo nshinje ubujura mu nkure ku budiyakoni mbe umukristo usanzwe reka gukomeza gutuka aba badiyakoni bariya bashyitsi urakora mu yo batuye ubushize hanyuma wa amatike mvuye wa amatike bagende rega umupasitori agomba kwera imbuto nziza ariko wagira ko kuzana ubugoryi na mbashimire mwarakoze ntagize neza amafaranga nayo yatuwe ikigaragara nta kwitwaye sinarimara ariko nta kuntu aba bantu usunga uko bari batatu babigira inama se none oya ane nani na safiro bagira inama se bari banga ajya wera imbuto izo wigisha abakristo bari zo uzajya nuko barapasimba genze ne
ariko pasteri urafata mu mafaranga y'ubushize yewe ariwe mafaranga y'ubushize ayo batuye kandi ari amafaranga menshi yego sha hanyuma ya nayo ubu nayabonetse umuseto w'abagore yego ra umuteto w'abagore ubonetse rwose ukomeza gutoteza uravuza nyine naranguje wumuzate uzakira gute wabere ngo inguru babangwe mu kwa mbere nuba bangwe mu kwa 12 zizabyarira rimwe برايابون نافذة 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 بكوزاني هاكويا بكوزاني انا بمروه بطيئه انا عمري تعلم ويتي ايه ايه نعم يا تانغا وهاكيج هاكو نعم وزعزني شاكراني بوكاشني وزعشكو غسالي وكرون ويوان يغيرك فوي وزعجي متابعه وغامتا وغامتا كوغ كرم is gombabui now would you take the living shore going inside your hand ziba ntabwo turi ibishorwa rwose paste ne bipfunwe nawe kuba uri gutuka abantu uyoboye gutyo naho wundi igihumbi 20 nabitegamo njya gusura nyagukuru wawe oke noneho ndumva mwese muhuje igitekerezo imana iravuga mukayihorera nyamara imana uyu muro mwayumvira cane mwanze kumva ko nize muzumva kunaka abanyarwanda twumva ruko tubonye amada Pastor, uruwese yavuze nayashyira aha ngaha cyangwa amuhereze mu ijuru nako mukuzimu